uyu munsi igihugu gifite intwaro zikomeye kurusha ibindi bihugu kirubahwa kigatinywa kikanasengwa, niko navuga. Amerika, Uburusiya, Ubushinwa, Ubuhinde, Ubufaransa, Ubwongereza, Korea y'Amajyepfo cyangwa se y'Amajyaruguru, ibyo bihugu byose nzi neza ko akenshi byubashywe cyangwa se bitinyitse kubera intwaro bifite. Nimvuga intwaro mwumvemo imbunda cyangwa se ibitwaro bya kirimbuzi. Ese ibyo bikoresho byubahishije ibihugu kuva mu myaka 200 ishize kugeza uyu munsi, ibyo bikoresho ni ibihe mu gihugu cyacu byahageze ryari? Reka mbonera no kubasuhuza, njye ni Ngoma Mafaranga kuri mu Rwanda TV. Tugiye kuvuga kuntu imbunda zageze mu Rwanda bwa mbere. Sinzi niba icyo kibazo wagiye gukibaza, ariko niba wakibazaga uyu munsi urarara usubijwe. Ubundi imbunda mu Rwanda navuga ko ntago ari ibikoresho gakondo. Gakondo y'Abanyarwanda mu kurwana hakoreshwaga imiheto, imyambi n'uburyo bwo gutera amabuye cyangwa se kurwanisha inkoni, niko navuga. Ibyo ni byo bikoresho twe dusanzwe dukoresha ku gihe cy'ubwami bw'u Rwanda. Usibye ko ibyo ngibyo n'ubundi ntago navuga ko byari intege nke ku Banyarwanda, kubera ko kuva no mu mateka y'u Rwanda ubwami bw'u Rwanda bwari bukomeye. Bivuze ko Abanyarwanda bashaka kuba bari bazi kurwana cyane, kandi no kugeza uyu munsi murabizi ko u Rwanda rwiyambazwa kujya gutanga umusada w'umutekano mu bindi bihugu. Rero no ku gihe cy'ubwami u Rwanda rwe rwihagazeho nubwo nta mbunda rwe rufite. None reka turebe ngo imbunda mu Rwanda zahageze ryari. Ni ukuvuga ngo imbunda zatangiye kugera mu Rwanda mbere y'umwaduko w'abazungu. Buriya abazungu ntago navuga, Abadage n'Ababiligi sibo bazanye imbunda mu Rwanda, ahubwo mbere y'uko bahagera imbunda zageze mu Rwanda. Uti gute? Ni ukuvuga ngo ahasaga mwaka w'1853 kugeza mwaka w'1895, ubwo hari ku ngoma y'umwami Kigeli wa kane Rwabugiri. Rero umwami Rwabugiri yari afite ukuntu yari abanye neza n'ubundi bwami bari baturanye, burimo nk'ubwami bwa Buganda, ubwami bwa Ankole, ubwami bwa Karagwe. Ubwo bwami bwose bwari bukikije u Rwanda. Ni ubwami bwitabiraga ubucuruzi bwakorwaga n'Abarabu, bwaberaga muri Zanzibari na Tanganyika, ubwo uyu munsi izwi nka Tanzania. Ubwo bucuruzi ngira ngo wenda ku bantu bize amateka murabizi, bwari ubucuruzi bw'aho Abarabu bavuye muri za Turukiya no muri za Arabia Saudite bazanaga intwaro n'imbunda bakazizana kuzicuruza muri Afurika. Rero ubwo bwami mbabwiye bifite n'umubano mwiza bwari bufitanye n'ubwami bw'u Rwanda. Muri iyo myaka mbabwiye bahaye intwaro cyangwa se imbunda ubwami bw'u Rwanda hagati y'umwaka w'1853 ndetse kugeza mu mwaka w'1895 nibwo intwaro z'imbunda zageze mu Rwanda. Ariko zari za mbunda zidakanganye, za zindi navuga ngo ziba zifite akabaho, zo kunde kwita ngo n'imbunda za kabaho. Rero mbishyizeho mu cyo ntago imbunda zazanywe n'Abadage baje gukoloniza u Rwanda, ahubwo bo basanze zihari ariko ari nkeya. Noneho imbunda ziri official navuga ko zatangiye kugera mu Rwanda kuva mu mwaka w'1894, ubwo umuzungu wa mbere w'Umudage von Goten yageraga mu Rwanda. Murabizi ko umuzungu wa mbere yageze mu Rwanda mu mwaka w'1894. Nyuma yaho rero mu mwaka w'1900 Abajamani cyangwa se Abadage nibwo batangiye gukoloniza u Rwanda mu buryo buri official. Urumva rero baza gukoloniza u Rwanda baje bitwaje n'imbunda zo kugira ngo zibafashe kuyobora Abanyarwanda cyangwa se kuyobora ubwami bw'u Rwanda. Icyo gihe bwari bukiri ubwami. Ubwo bazanye imbunda, bazana n'abasirikare babo, ariko baza no gushyiraho igisirikare cyabo cy'Abanyarwanda ariko kibafasha mu nyungu zabo, niko navuga. Kuko urumva nta kuntu bari kuza gutya imbokoboko gusa, ntabwo bari kutwishoboza, badukangishije izo mbunda zabo nk'uko nabivuze. Ubwo byarakomeje ku ngoma y'Abadage, ko Abadage bayoboye u Rwanda kuva mu 1900 kugeza mu 1916 ubwo batsindwaga intambara ya mbere y'isi, u Rwanda rugahita ruhabwa Ububiligi. Ubwo ngubwo Ababiligi nabo basimbuye Abadage bazanye intwaro z'imbunda ariko zisumbuyeho kuza Abadage bari bafite. Urumva nyine uko ibihe bigenda bisimburana, hagenda haza ibintu biri civilized cyangwa se biri modern kurusha ibyari bihari. Ubwo icyo gihe imbunda zitangira nyine gukwirakwizwa mu Rwanda mu ntara zitandukanye, ubwo hakiri ku bwami bw'u Rwanda.
mutagira ngo ni igihugu. U Rwanda rumaze kubona ubwigenge mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na kabiri, u Rwanda rwahise rufominga cyangwa se rushinga igisirikare cy'igihugu cyangwa se ingabo z'igihugu zizwi nka FARI, ubwo hari hagiyeho repubulika ya mbere. FARI urumva nk'igisirikare cy'igihugu bahise nabo bazana imbunda cyangwa se ibikoresho byabo bizabafasha gukomeza kurinda igihugu cy'u Rwanda. Icyo gihe ntabwo byari bikiri ubwami, byari byarabaye igihugu. Cyane ko akamaro k'imbunda ntabwo ari uko kugira ngo gusa, ni ukugira ngo nyine igihugu kizikoreshe mu kurinda igihe haje umwanzi, nyine babashe kurwanya umwanzi w'igihugu. Rero ubwo kuva 1962 u Rwanda rubona ubwigenge, FARI igiyeho, u Rwanda rwatangiye kugura intwaro zarwo ku giti cyarwo. Ariko cyane cyane twihuse mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, jenoside iri hafi kuba, ingabo za Habyarimana cyangwa se leta ya Habyarimana yashyize imbaraga nyinshi mu kuzana intwaro nyinshi mu Rwanda, ubwo barimo baritegura gukora jenoside yakorewe Abatutsi. Urumva aho koza intwaro iyo zikoreshejwe neza zirinda igihugu, zakoreshwa nabi zigasenya igihugu. Urumva icyo gihe imbunda zari zirimo zirintroducingwa cyangwa se zizanwa ku bwinshi kugira ngo bakomeze no kurumva ko icyo gihe harimo n'urugamba rwo kubohora igihugu barwana n'inkotanyi. Hari intwaro nibwo navuga ngo imbunda hatangiye kuza imbunda ziteye imbere, mwagiye muzibona ku bantu wenda bagiye bareba ibyegeranyo byakozwe kuri genocide yakorewe Abatutsi. Nyuma urugamba rwo kubohora igihugu rurangiye na jenoside ihagaritswe, hagiyeho igisirikare kiri professional kizwi nka RDF cya FPR Inkotanyi. Ubwo kuva icyo gihe RDF n'igihugu cyari kikiri mu mage, gifite abanzi benshi, cyashyize imbaraga nyinshi mu kuzana intwaro cyangwa se imbunda zikomeza kugira ngo babashe kurwanya abanzi bashaka guhungabanya umutekano w'igihugu. Uyu munsi rero u Rwanda ni igihugu kiri mu bihugu bifite imbunda navuga ngo zikomeye ziteye imbere. Ni ukuvuga ngo ni igihugu gikomeye mu buryo bwa gisirikare. Ntabwo tujya kuvuga ngo gifite ibi n'ibi, namwe murabizi cyane ko tujya kwiyambazwa hanze mu bindi bihugu. Ntabwo umuntu yajya kwiyambaza ahantu aha n'aha ari uko udashoboye. Abanyarwanda icyo navuga cyo ni uko bazi no gukoresha ibyo bikoresho. Ku gihe cya gakondo twari dukomeye muri gakondo yacu, ku gihe cy'iterambere nabwo ntabwo tujegajega. Rero ibyo sinshaka kubikenera, nagira ngo mbwire igihe intwaro imbunda zagereye mu Rwanda. Kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana inani mirongo itanu na gatatu ku bwa Rwabugiri kugeza uyu munsi 2025, imbunda zagiye ziba introduced, ziba renovated mu Rwanda, ziba nyinshi kugeza uyu munsi. Iyo mubonye imbunda ntabwo mwikanga ngo muvuge ngo byabaye ubuzima busanzwe. Ariko icyo natangira mvuga ni uko uyu munsi igihugu gifite intwaro zikomeye, kizi no kuzikoresha kiba gikomeye. Ngibyo rero amateka y'imbunda mu gihugu cyacu cy'u Rwanda kuva ku bwami kugeza kuri repubulika. Murakoze, musigirane amahoro y'Imana.